muraho neza bakunze inshuti y'igikoni TV nezwe no kongera kubana nabo. Uyu munsi rero mbahaye ikaze mu kiganiro cyanjye tugiye kurebera hamwe uburyo bwiza bwo gukora isosi wifashishije ubwoko bw'indagara zitwa Zanzibar. Untize umwanya nkurikire ubundi turye neza tubeho neza n'ubuzima bwiza. Ni mu kanya rero tugiye kwifashisha indagara za Zanzibar. Ni izi ngizi zo nagiye gutegura. Iyo ugiye kuzitegura urabanza hari ukuntu abantu benshi murabizi ko zikunda gukomera, urabanza ukazicanira mu mazi ashyushye, hanyuma ugahita uzireka nyine zikamara umwanya. Ngiye nabonye uzireka pe ndazireka zikamara umwanya. Iyo nziretse zikamara umwanya ziraryoha kandi zikoroha. Nubikora uzabibona, uzazikore ubundi uzireke uzihe umwanya munini zorohe cyane. Hanyuma izi ni seleri, ni pavuro y'umuhondo, utayifite nta kibazo. Iyi ni icyatsi kibisi, iki ni igitunguru, izi ni za magi. Mbese ibi ni ibikoresho byo kwifashisha. Aka karoyiko ni akarungo keza cyane kuko gafatisha amasosi ntukakibagirwe mu gihe uri gukora isosi yawe. Iyi ni sosi tomate wakoresha ushaka, ubwoko bwayo nta kibazo. Aka kaonga gakunda guhindura agasosi ibara. Izi ni inyanya, iyi ngiyi ni black pepper. Sorry ntabwo ariyo yarinzanye masara. Ndaje njye kuzana black pepper ndayibereka ninjya kuyishyiramo. Hanyuma aya ni amavuta nyine bisanzwe nyine. Mbese uyu ni umunyu. Ibi ni ibikoresho byose ngiye kwifashisha mu gihe ngiye gukora hano mu gikoni. Hanyuma rero twagiye nta kibazo. Isomo zanjye yemwe ndakuzishyiramo mbere ubona ko ndakuzishyiramo maze decorazione alla
upfundikire kugira ngo inyanya nazo ibirungo byacu byabonetse bimeze neza bikiri mu tomate. Ibirungo byacu byahiye hasigaye tugiye gushyiramo amazi. Ubona nyine ku buryo ari bwo bahagije ku isosi yawe. Wakwibaza uti se ko ashyizemo menshi kubera ko biri butogote no mu gukama byose, hanyuma isosi ikagenda yegerana. Wirinda gushyiramo amazi make kuko kwa kundi isosi yawe iri gukama ugashyiramo ugasanga ushyizemo ugasanga wongeyemo amazi, burya ntabwo ari byiza. Hanyuma nongeye gushyiramo bya birungo byanjye, kandi nshyiremo magi, nshyiramo twa magi tubiri, ya royiko yanjye ifasha isosi gufata. Shyiramo n'akawunga kanjye, ariko si ngombwa no gushyiramo ibirungo byinshi, ni uko nyine ubishaka nta kibazo, utabishaka ukabikoresha. Nanjye sinkunda kubikoresha nuko banze kubabwira ati iki kirungo bakunda ibirungo cyane, ariko nanjye ubusanzwe murabizi sinkunda byinshi pe. Hanyuma nindangiza uzi hanyuma urimo n'umunyu usanzwe, uringane kuko uzi ko turiya tuntu twose natwo mu munyu. Ushyiramo ka gateyi kanjye, kano ndagakunda pe, hanyuma ndeke bise nk'ibishyuhaho gakeya, mbone nshyiramo za sambaza za Zanzibar zanjye. Tayari ubu ngubu ngiye kuzishyiramo kuko icy'ingenzi ni uko urabona ko yatangiye gusa nk'itogotora amazi, nta kibazo. Hanyuma ugashyiramo za Zanzibar zanjye, ubundi ngaragure ntegereze ko isosi yanjye iza gufata, hanyuma inashye neza, nazo zahiye bimeze neza. Yabonetse rwose, ahasigaye tugiye kwarura ari gishyushye rwose. Kabura tufatanye nako nagashyizemo. Rero dupfundikire n'abandi baje kurya. Wow! Dore isosi, dore ubugari pe!